ko Yesu ari hafi, isi imurikirwe n'umucyo, maze Yesu agaruke. Nimusingize uwo mwana w'intama watambwe, nimwamamaze ko Yesu agiye kwima. Bigakunda, kamwenyura bigashoboka. Nyamara nubwo bwose ibyo byose byashoboka, nubwo mwabona mu by'ukuri hari ibintu bishobora kugenda, si uko Satani we abyishimiye, ndetse si uko yumva yaduha n'agahenge k'isaha imwe, yewe n'isaha ni nyinshi. Abonye uburyo rwose no mu isegonda rimwe yadukumbanya. Ndagira mbabwire yuko Imana iba yaturinze cyane. Kuba turiho dukwiriye kubishimira Imana. Nk'ubu twebwe Imana yongeye kuduhereza amahirwe kugira ngo twumve iki dushakaho, kugira ngo twongere dukomezwe mu mitima, kugira ngo kwizera kwacu kongere kwiyongera binyuze mu kwiga ijambo ry'Imana. Imana yifuze ko ku miburo yose twumvise, kugira ngo tubashe kuyimenya, n'uyu nguyu w'uyu munsi, izi saha tugiye gufata, iki gihe tugiye gufata kiyongeraho, kugira ngo n'ubundi turusheho kugirana umubano nayo wimbitse. Imana ibihererwa icyubahiro. Aka kanya tugiye kwigana icyigisho cya 13 mu gitabo cy'intambara ikomeye. Umutwe wacu uravuga ngo Ubuholandi na Scandinavia. Reka dusenge Imana. Turagushimye Mana yacu, izina rye rihabwa icyubahiro. Tugushimiye yuko tugarutse imbere yawe kandi ukaba ubyemeye. Tugiye kwiga ijambo ryawe. Umwuka wera amanukire kubana nanjye, kandi umwuka wera yihange mu muntu wese turi kumwe hano kuri iyi platform, kandi umwuka wera zihange mu muntu wese uzumva iki cyigisho. Reka imbaraga yawe izagiherekeze, kandi igerekeze mu mitima y'abacyumva. Nibyo nsabye mbyisabira, kandi mbisabira n'umuntu wese turi kumwe hano mu izina rya Yesu. Amen. Nanimbo mabwira yuko Imana iba yaturinze, kandi reka tubishimire Imana, tuyisabe cyane kugira ngo ibane natwe ubwo tugiye kwiga kino cyigisho, kandi Uwiteka ahire buri muntu wese uri hano. Izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Ubwashize twari turimo twigana icyigisho cya 12 cyavugaga ngo ubugorozi mu Bufaransa. Twabonye uburyo mu by'ukuri igihugu cy'Ubufaransa ku gihe cy'umwami Charles wa gatanu, twabonye uburyo uwo mwami yari afite umugambi ukomeye cyane wo kurimbura ubugorozi bwa giprotestanti, ubwo Martin Luther yari yazamuye mu gihe mu Budage, ariko bugakwirakwira mu bihugu byinshi by'i Burayi. Ariko uyu mwami Charles wa gatanu afata icyemezo, umwami Francis wa mbere Pluto afata icyemezo kidasanzwe, yari umwami w'Ubufaransa, cyo kurimbura ubugorozi cyangwa se ubuprotestanti bwagendaga bukwira. Mu gihe Imana yashakaga ko umucyo ukwira, uwo mwami we ngo wari warayobotse mu by'ukuri imbaraga z'umwijima, kandi ngo wari umwambari w'ubupapa, we yifuzaga yuko umwijima ukwira kandi ugasagamba. Ariko twabonye uburyo Imana yagiye yikoreshereza abantu, kandi abo bantu nibo bantu Imana n'ubundi igiye gukoresha, kubera ko turi mu gihe kimeze nk'icyo abagorozi babayemo. Nubwo bwose mudashobora guhita ko mubyiyumvisha, ariko ndagira mbabwire ko vuba cyane bidatinze nibwo mugiye kwibonera neza ko turi mu gihe cy'umwijima gisa neza n'icyo abagorozi babayemo. Muri icyo gihe rero cy'umwijima ukabije cyane, uwo mwami ashaka kugira ngo usagambe, nibwo
Imana yihagurukirije abantu bayo bari buzuye mwuka wera, maze ikagenda ibasanga imitima yabo ikayimurikishiriza ukuri kw'ijambo ry'Imana. Muri abo bagabo twabonyemo nk'umugabo bitaga Lefebvre, maze Lefebvre avuyeho mu banyeshuri yigishaga uwo bita William Farel, maze Farel nawe avuyeho tuza kubona uwo bita Louis de Berke. Twaje kubona uwo bita Louis de Berke, maze Louis de Berke avuyeho tuza kubona undi mugabo waje guhaguruka ku muzo wa nyuma ari nayo twasorejeho bita Yohani Calvin, uwaje kuza gufonda itoro ry'abapresbyterienne. Uwo Yohani Calvin rero tujya gusoza niwe nababwiye ibije uburyo yatangije ubugorozi mu Bufaransa, maze mu kubutangiza twaje kubona yuko Yohani Calvin igihe yari amaze gutangiza ubugorozi mu Bufaransa, kubera ko icyo gihe ngo nyuma y'urupfu rwa Berke ngira ngo twarebeye hamwe yuko urupfu rwa Berke rwatewe n'ubugorozi bw'ubwaka bwari bwabayeho, maze abantu bakagira ngo ishyaka ritavuye ku bwenge, ngo bakandika inzandiko nyinshi cyane basebya misa, maze bakagira n'izo bashyira ku rugi rw'ibwami. Umwami akarakara cyane agatanga itegeko ry'uko abagorozi bose bagomba gucirwaho iteka. Muri uko gucirwaho iteka rero icyo kintu cyari cyabaye, byasoje babishyize ku muntu bita Berke. Louis de Berke wari umugorozi twabonye ko yakomokaga mu miryango ikomeye cyane, maze uwo mugabo baramwica, maze bamaze kumwica ubugorozi noneho bumera nk'ubusibanganye. Mwabonye amagambo umwami yavuze arakaye cyane, anagaragaza yuko ngo abonye n'umwana we ngo yayobotse izo nyigisho ngo izo virusi, uwo mwana ngo yamera nkaho yanamurimbura. Rero ubugorozi bwari bwibasiwe cyane kugeza ubwo noneho mu gihugu cy'Ubufaransa hacuze umwijima ukomeye cyane. Ariko noneho Imana iza gukorera mu wundi mugabo twabonye bitaga Yohani Calvin. Uyu Yohani Calvin we ngo yari yaragiye yitegereza impfu nyinshi z'abagorozi, maze none igihe yitegerezaga ngo umugorozi arimo yicwa amanikwa ku rumambo umwe atwikwa, abonye ngo uburyo ngo yapfanaga amahoro cyane ndetse n'umunezero, ibyo byago byose byabaga bikaba bimeze nk'aho ntacyo byari bimutwaye. Uyu muntu bita Yohani Calvin ngo aratekereza, ngo arumirwa, aratangara, yibaza mwene ayo mahoro ameze gutyo ahantu ashobora kuva mu gihe umuntu ari kwicwa urw'agashinyaguro. Igihe ngo yari amaze kubona ibyo bintu nibwo ngo yatangiye kwibaza cyane, maze abaririza amakuru y'abo bantu yabonaga bapfa izo mfu zimeze gutyo, kandi akabona ni abantu bashikamye badafite ikintu kibatera ubwoba. Igihe rero ngo yabazaga ngo iby'izo mfu zabo ngo n'amakuru yabo, yabwiwe yuko abo bantu ikintu bishingikirije ari ijambo ry'Imana. Agira umwete wo kuryiga, maze amaze kuryiga nawe ngo yari umuyoboke ukomeye cyane w'ubupapa, nibwo yafashe icyemezo amaze kubona ibinyoma by'ubupapa bitandukanye n'inyigisho z'ijambo ry'Imana. Nawe atangira kugorora uhereye ubwo, kandi ubwo ngubwo ubugorozi bwari butangiye mu Bufaransa, ariko ahita akafata icyemezo gikomeye cyane, gahunda yo gufata icyicaro cy'ubugorozi maze akagishyira i Geneve mu Busuwisi. Nuko none amaze gufata uwo mwanzuro, nababwiye yuko ubupapa nabwo bwahise ko buhagurutsa indi gahunda yo kurwanya ubwo bugorozi, maze noneho babashyize abajosuite, batangije umuryango w'abajosuite mu Bufaransa kugira ngo urwanye ubwo bugorozi, kandi bahita ko bashyira n'icyicaro cy'abajosuite mu Busuwisi. Nubwo buryo bakoze kugira ngo batangire barwanye ubugorozi. Nababwiye yuko aba bantu bitwa abajosuite ubundi ngo nizo ngabo nshyashya, nizo ngabo nshya Roma yiyambaje bwa nyuma igihe ubupapa bwari bumaze gushegeshwa n'ubugorozi bwa giprotestanti bwari bwazamuye n'umugabo bita Martin Luther mu cya 517. Ubundi mu cya 517 Martin Luther yazamuye ubugorozi, muzi ko guhera muri 538 kugeza mu cya 798 ni igihe Bibiliya yita igihe cy'umwijima, igihe ubupapa bwari bwarigaruriye isi bumaze bwarakwirakwije ubuyobe kandi burenganya abera bisumba byose, bumena amaraso y'intungane menshi cyane. Muri icyo gihe rero twanabonye ko Imana nayo ntabwo yigeze yemera ko umucyo uzibangana burundu, ahubwo yagendaga ihagurutsa abagorozi. Hatangira abo bita Avoduwa, hakurikiraho bita Yohani Wycliffe, hakurikiraho Huse na Jerome, hakurikiraho ba Luteri, hakurikiraho n'ibikomangoma byose ko mubibona. Maze noneho rero reka nivugire ku muntu bita Martin Luther.
Martin Luther yazamutse mu cya 517, niwe muntu wabwirije ngo ubutumwa anyeganyeza isi, kugeza ubwo ngo ubugorozi bwe bwanyeganyeje ibihugu by'i Burayi byinshi cyane. Maze none ubupapa igihe bwabonye yuko ubugorozi bugiye gutsinda, Roma ngo yahise ko yiyambaza ingabo nshya, kandi ngo izo ngabo nshya niwo muryango witwa ngo umuryango wa Yesu, ariwo bita abajosuite, umuryango w'abajosuite. Izo nizo ngabo nshya ngo Roma yiyambaje. Ubundi mbere hose ubupapa bwari bufite ingabo z'ubwoko bugeze nko muri bubiri, abo bitaga abatasi ba Marita, ndetse nabo bitaga Knight of Malta, abatasi ba Marita, ndetse nabo bita Knight of Columbus, abatasi ba Columbus. Abo ngabo rero nibo zari ingabo z'ubupapa, nibo bantu ubupapa bwifashishaga kugira ngo bugere ku byo bushaka kugeraho. Ariko noneho bigeze mu igihe Martin Luther yazamukaga maze ubugorozi bugashaka kwigarurira ubupapa neza, nibwo ubupapa ngo bwiyambaje ingabo nshya. Reka mbibasomere ku ipaji 171, ipaji 170 ku iparagarafe yaho ya gatatu baravuze ngo aho ubukristo bwarangwaga hose, abaprotestanti bari bibasiwe n'abanzi bakomeye. Intambwe za mbere zo gutsinda z'ubugorozi zari zaratewe, ubugorozi bwamaze kujya mbere igihe Martin Luther yabuzamuraga, zari zaratewe. Maze Roma ihamagaza ingabo nshya yiringiye kurimbura ubugorozi burundu. Mbese izo ngabo nshya ni izihe? Ubundi mbere hari abatasi ba Marita n'abatasi ba Columbus, Knight of Malta, Knight of Columbus. Noneho mwumva izo ngabo nshya rero, muri icyo gihe hashyizweho umuryango w'abayosuiti, bari abicanyi ruharwa, ntibagiraga icyo batinya, kandi nibo bari bakomeye mu bambari bose ba papa. Abajosuite bari baratandukanye n'inzira yose ibahuza n'abandi bantu, ndetse n'ibibagirira umuntu akamaro. Nta rukundo kamere rwabarangwagamo, imitekerereze myiza ndetse n'umutimanama byari byaracecekeshejwe burundu. Nta tegeko na rimwe bubahaga cyangwa ngo bagirane isano iyo ari yo yose n'abandi usibye abo mu muryango wabo. Nta yindi nshingano bari bafite uretse yo kwagura imbaraga zawo. Ubutumwa bwiza bwa Kristo bwari bwarashoboje ababuyobotse guhangana n'akaga no kwihanganira umubabaro, imbeho, inzara, umunaniro. Nkomeje gatoya, aba bagabo rero bitwa abajosuite bafashe gahunda idasanzwe. Reka mbabwire, mu cya 517 ubugorozi bwa Martin Luther bwarazamutse. Mu cya 521 Martin Luther aracibwa n'abantu bose be baramuyobotse. Mu cya 526 habaho inama y'isipire nk'uko nayibabwiye, maze iyo nama y'isipire ibona yuko itaca ubugorozi, bisoza itanze gahunda yuko mu by'ukuri abantu bagira umudendezo mu by'iyobokamana, maze itoro ntirigenge umutimanama w'abantu mu by'imisengere. Ariko mu cya 529 twabonye yuko mu by'ukuri igihe intambara hagati y'ibihugu zari zimaze guhoshora, nibwo noneho umwami Sherire wa gatanu yahise ko noneho arashaka gukuraho ubugorozi burundu, maze ngo itegeko ry'iwomuzi ryaciwe Martin Luther rishyirwe mu bikorwa mu bihugu byose, ubugorozi buhagarikwe. Iyo nama y'isipire yabaye mu cya 529 niho twabonye hahagurutse ibikomangoma byari biri muri iyo nama, bihakana iyo myanzuro byivuye inyuma, maze bibihamisha kwandika ibaruwa bayishyiraho n'amasinya yabo n'amazina yabo. Igihe bari bamaze gukora ibyo bintu mu cya 529 ubugorozi bwakomeje kujya mbere, kubera yuko bagomeje kumaramaza kandi barigisha inyigisho za Martin Luther nk'uko bari barazemeye. Ubugorozi rero bukomeje kujya mbere cyane. Mu cya 534 nibwo haje guhaguruka umugabo bita Ignatius de Loyola, mutagatifu Inyasi w'Iloyola. Uyu mutagatifu Inyasi w'Iloyola yari umupadiri, ubundi yari umupadiri umwe na Martin Luther. Bose bari abapadiri, ariko bose bashakaga ngo amahoro yo mu mutima, bose bumvaga ngo bafite ikidodo cy'ibyaha, maze bakumva babuze mu by'ukuri uko bakakira amahoro yo mu mutima. Aba bagabo ngo bari barakoze ingendo zikomeye, twagiye tubona iza Martin Luther, bari barazamutse ku ngazi, bari barakoze ingendo zikomeye n'imirimo iruhije ngo barebe ko babona amahoro y'umutima, ariko barayabura. Maze Martin Luther aza kuyoboka inzira ya Bibiliya yo kwizera, asobanukirwa yuko agakiza kabonerwa mu kwizera igitambo cya
cya Yesu Kristo gusa. Ariko Ignatius de Loyola we ngo yavuze yuko kwizera ngo mu by'ukuri ibyo bintu atabishingiraho, ngo yumve yuko ibyaha bye byababariwe, ngo yumve afite amahoro y'umutima. Nibwo rowe yatangiye urugendo rwo gushaka ibimenyetso, avuga yuko mu by'ukuri kugira ngo yemere ko yababariwe icyaha cye ari uko agomba kubona ikimenyetso kibihamya cyangwa se igihamya kibigaragara. Maze Martin Luther we ayoboka inzira yo kwizera igitambo cya Yesu Kristo. Kandi ndagira mbabwire yuko izo nyigisho z'umugabo bita Ignatius of Loyola zo kujya gushaka ibimenyetso ngo abantu bamenye ko bababariwe ibyaha byabo cyangwa se ibihamya, ni inyigisho zimaze no gukwira cyane no mu badivantisi b'umunsi wa karindwi, uretse yuko abenshi batazi yuko ari inyigisho z'imyuka, batazi yuko ari inyigisho z'ubukatolika. Icyo gihe rero Martin Luther yahise kagira umurongo utandukanye n'uwa Ignatius de Loyola, maze bava aho ngaho bameze nk'abantu bananganye ndetse n'abantu bahanganye. Igihe ubugorozi bwa Martin Luther bwazamukaga bikagera mu cyama 529 ibikomangoma bihagaze ku nyisho za Martin Luther, nibwo uyu mugabo bita Ignatius de Loyola nawe yahise kahagurukira kurwanya Martin Luther, maze ahita ko ashinga ingabo nshya. Niwe wafonze umuryango w'abajesuite mu cya 534. Amaze gufonda uno muryango w'abajesuite, zari ingabo nshya ziyemeje kuza kurwanirira ubupapa, maze hariho umupapa bitaga Papa Yohani wa 23. Maze none igihe cya 534 Ignatius de Loyola amaze gushyiraho uwo mutwe ugambire kurwanya ubugorozi bwa Martin Luther, uwo mupapa mu cya 540 hashize imyaka 6 uwo mutwe ushinzwe, niho yahise kuno nawe wemeza mu buryo bwemewe ko ari ingabo ko ugomba gukorera muri Kiliziya Gatolika ugafasha kugira ngo ugarurire ubupapa isi yose cyangwa se ukureho ubuprotestanti. Noneho rero mu cya 545 nibwo hahise ko habaho inama y'Itrente. Inama y'Itrente imaze kuba, ndagira mbabwire ko hafashwe imyanzuro idasanzwe, maze abajesuite bahabwa misiyo yo kurimbura ubuprotestanti aho buri hose, bagacengera mu buryo bw'amayobera, bagakwirakwira mu nzego zose kugira ngo bigarurire isi yose ubuprotestanti babukureho. Muri iyo nama y'Itrente niho bahise ko bemeza yuko bagomba gutangira kubaka amavuriro, bagomba gutangira kubaka ibigo by'amashuri, maze inzego zose no mu nzego za leta abo bajesuite bakinjiramo. Ndagira mbabwire ko ariyo mpamvu muzabona ibigo byinshi cyane, amavuriro ari ibigo by'abapadiri. Mu myaka yashize abo nibo bantu bagiye babanza kugira ibikorwa by'iterambere, wari umugambi w'abajesuite kugira ngo bigarurire isi yose. Rero niyo mpamvu mu gitabo cy'intambara ikomeye byo ku ipaji ya 71 ushobora kubona icyo kintu nawe atarakivuzeho cyane ngo agitindeho, ariko ushobora kucyumva muri ubu uburyo bacengeye mu nzego zose bakigarurira isi yose. Ku ipaji 171 barakomeje baravuga ngo ipaji 171 paragrafu ya mbere baravuze ngo iyo babonaga nk'abagize uwo muryango wabo bo n'abajesuite babaga bambaye umwambaro w'ubutungane, bagasura bari muri gereza ndetse no mu bitaro, bakita ku barwayi n'abakene, bakavuga ko batandukanye n'iby'isi. Aba bagabo barijisha cyane. Ndagira mbabwire yuko binjiye amatorero yose, ndagira mbabwire ko bihindura ngo umujesuite umwe bita Xavier yaravuze ati twebwe twaje nk'intama ariko tuzasubiraho tumeze nk'ibirura. Ndagira mbabwire yuko aba bagabo barihinduranya cyane kugeza ubwo mu mugambi wabo bavuga yuko bashobora kuba icyo baba cyo cyose ariko bakagera ku mugambi wabo. Niyo mpamvu no mu matorero ya giprotestanti binjiyemo abapasiteri bamwe tuba tubafite ariko ari n'intumwa za Roma. Ndagira mbabwire yuko hakwiriye kuba ubwitonzi bukomeye, nta rwego na rumwe batagezemo, kandi kugira mu byumve nimwumve uburyo bari bateye kandi na n'isani ko bateye. Bagasura bari muri gereza ndetse no mu bitaro, bakita ku barwayi n'abakene, bakavuga ko batandukanye n'iby'isi, kandi bakitwaza izina rizira inenge rya Yesu wajyaga hirya no hino akora ibyiza. Ariko iyo shusho y'inyuma y'ubuziranenge akenshi yabaga ihishwemo imigambi mibisha kandi y'ubwicanyi. Ihame ry'ingenzi bagenderagaho ryari uko iyo umusozo mwiza ugezweho inzira zanyuzwemo ntacyo zitwaye. Kubwira ihame bakurikizaga ntabwo
kubeshya, kurahira ibinyoma no kwica byari ibyaha bibabarirwa gusa, ahubwo byari bitegetswe gukorwa mu gihe cyose bifitiye itorero inyungu. Mbese iki kintu mushobora kugihuza n'icyo Papa Francis ejo bundi yaherutse kwivugira, kandi Papa Francis nawe ni umujosuite, ni umupapa w'umujosuite, kandi ndagira mbabwira ikintu yavuze hano. Baravuze ngo kuri bo niba umusozo w'icyo bifuza ugomba kugerwaho, kurahira, kubeshya, kwica ntabwo byabaga ari icyaha. Mbese Papa Francis narutse kuvuga amagambo avuga ngo mu by'ukuri Kiliziya Gatolika, icyaha cy'ubwicanyi kuri Kiliziya Gatolika ntabwo kwica ari icyaha, mu gihe ibyo bintu bigendereye icyiza rusange cyangwa se common good. Mu gihe ngo mu by'ukuri ngo ikintu kigenderewe ari common good, kwica ntabwo ari icyaha kuri Kiliziya Gatolika. Kandi agira mbabwire ko icyiza rusange Papa Francis muri iyi minsi ari kuvuga ni itegeko ry'icyumweru. Mu yandi magambo, ejo bundi buriya ikintu yavuze yaragaragaje neza yuko nibigera ku guhatira abantu itegeko ry'icyumweru ko ari icyiza rusange, kuri Kiliziya Gatolika kongera kumena amaraso ntabwo kizaba ari icyaha. Kandi ijambo ry'Imana ryamuhanuye neza muri Daniel igice cya 7 ku murongo wa 25, bavuga ku by'umwami wa nyuma gahembe gato. Daniel marayika ajya kumusobanurira ibyako gahembe yaravuze ngo uwo mwami ntazaba asa n'abandi bami, kandi naza abami batatu bazavaho. Kandi abo bami bavuyeho ubupapa buhagurutse. Iyo tugiye mu kwiga ubuhanuzi tubona yuko ari amama atatu: abaherure, abavandare n'abasitorogoti. Ariko baravuze ngo uwo mwami niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose. Ku murongo wa 25 igice cya 7, azarenganya abera bisumba byose, azigira inama zo guhindura n'amategeko, kandi bizarekerwa mu maboko ye kugeza aho ibihe n'igihe n'igice cy'igihe bizashirira. Ubwo n'ubuhanuzi buvuga uburyo ubupapa buzaba inkoramahano, uburyo buzakora amaraso y'abera bisumba byose. Nubwo bwame bubikora, ariko bwiteguye kongera kubikora. Kandi ndimo ndababwira imvugo uyu mupapa ari gukoresha zigaragaza ko yiteguye kubena amaraso. Aba bagabo rero ngo ntabwo ngo mu by'ukuri icyo kintu cyabaga ari icyaha no kwica, ahubwo byari bitegetswe gukorwa mu gihe cyose bifitiye itorero inyungu. Binyuze mu buryo bwinshi bwo kwiyoberanya, abajosuite bakoraga uko bashoboye bagacengera mu myanya y'ubutegetsi. Iki kintu mucyumve neza, nicyo ndi kubabwira. Bagacengera mu myanya y'ubutegetsi kugeza nubwo bazamutse bakaba abajyanama b'abami, kandi bagatunganya imiyoborere y'ibihugu. Bigiraga abagaragu kugira ngo babone uko banesha ba shebuja. Bashinze amashuri y'abana, icyo ni icya mbere nababwiraga. Bashinze amashuri y'abana b'ibikomangoma n'abakomeye, amashuri y'abana na rubanda rwa giseseka, maze bagatoza abana b'abaprotestanti kubahiriza imigenzo y'ubupapa. Bakoreshaga uburyo bwose mu gutera urujijo mu ntekerezo no gutwara intekerezo, bityo umudendeza ababyeyi bari baharaniye bakemera no kumenerwa amaraso ubuhinduye ubusa n'abana babo. Abajosuite bakwirakwiye mu Burayi mu buryo bwihuse, kandi aho bajyaga hose ubupapa bwarabyukaga. Kubwo kubaha ubushobozi burushijeho, hatanzwe itegeko risubizaho urukiko. Ibi byose ni ibintu abajosuite bakoze. Nukomeza kureba hepfo urabona yuko ngo binjiye no muri za teolojiya. Niyo mpamvu rero ndagira mbabwire yuko aba bagabo b'abajosuite baratangaje cyane, ngo ni ingabo nshya Roma yiyambaje, kandi na n'isaha baracengeye. Niyo mpamvu mujya kubona mukabona yuko ubupapa bwamaze kwigarurira isi yose. Mu myanya y'ubutegetsi harimo abambari b'ubupapa b'abajosuite, mu bitaro bikomeye, mu mavuriro, mu bigo by'amashuri hafi ya byose. Nimugenda mu mijyi myinshi cyane muzabona ko ibitaro byinshi ni iby'abajosuite, ibigo by'amashuri byinshi muzagenda mubibona by'abajosuite. Hano muri Kigali iyo ugiye kureba ubona ko hari ibigo by'abajosuite byinshi. Abantu bagenda muri Kigali cyangwa se bahabaye murabizi byinshi cyane. Rero aba bagabo bari mu nzego zose, kandi Bibiliya yari yaravuze. Iyo turebye muri Daniel igice cya 8, reka mbabwire, Bibiliya muzi ko yari yarahanuye uburyo ubupapa buzakorana uburyarya bukomeye binyuze mu ngabo z'abajosuite. Daniel igice cya 8, reka turebe guhera ku murongo wa 25, maze mbereke uburyo Bibiliya yari yaravuze ibyo mikorere y'ubupapa irimo uburyarya yifashishije ingabo z'abajesuite, maze bakigarurira imitima myinshi kandi bakarimbura imitima myinshi.
iyo turebye Daniyeli cya 8 tubona ubuhanuzi bwavugaga iby'amami yagombaga kuza kurikirana, ariko tukaza kugera ku bwami bwa nyuma muri ano mami. Iyo turebye iby'isekurume imfizi y'intama, isekurume y'ihene, ndetse tukareba n'iby'agahembe gato, kagahembe gatoya, iyo tugiye mu buhanuzi tubona ko gashanya ubwami bwa kane, ubwami bwa Roma. Daniyeli rajya gusobanurirwa iby'ako gahembe gato, marayika ari kumusobanurira iby'ubuhanuzi guhera ku murongo wa 23 abasobanurirwa iby'agahembe gato ubupapa. Daniyeli marayika yaramubwiye ngo igihe ubwo bwami buzabwenda gushirira, ubwo ni ubwami bwo mu isi, abanyabyaha bamaze gukabya, umwami w'umunyamwaga umenya ibitamenyekana zima. Ubu ni ubupapa. Imbaraga ze zizaba zikomeye, ariko ntizizaba ari ize ubwe. Mbese zizaba ari izande? Byasho 13 ku murongo wa 2 haravuga ngo cya kiyoka kiyi imbaraga zacyo n'ubutware bwacyo n'intebe yacyo y'ubwami. Rero ikiyoka, ibyasho 12 umurongo wa 7 umurongo wa 9, cya kiyoka kiracibwa, aricyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani, aricyo kiyobya abari mu isi bose. Ikiyoka ni Satani. Ikiyoka rero ngo cyarahagurutse, inyamaswa iricara. Rero hano bavuze ngo imbaraga ze ntizizaba ari ize ubwe, zizaba ari iza Satani, kuko ni wamuhaye ubwami. Satani yarahagurutse, ubupapa bufata intebe. Ndagira mbabwire yuko ubupapa aribwo buhagarariye Satani kuri iyi si, kandi niyo mpamvu nk'ubwo Satani yarwanyije amategeko y'Imana ndetse agatwara 1/3 cy'abamarayika mu ijuru, niko ubupapa buhagarariye Satani nabwo icyo bushinzwe ni ukurwanya amategeko y'Imana, kandi koko bwayakuyeho menshi cyane. Hano baravuze ngo imbaraga ze ntizaba ari ize ubwe, ntizaba ari imbaraga ze zizaba zikomeye, ariko ntizaba ari ize ubwe. Azarimbura bitangaje, azabasha ibyo yagambiriye, azarimbuye abakomeye n'ubwoko bw'abera. Nakunze kubivuga 25 niwo nshaka. Azagira imigambi ituma bashishwa byose n'uburyarya, kandi azishyira hejuru mu mutima we. Azarimbura benshi biraye, ndetse azahaguruka kurwanya umwami w'abami, ariko azavunagurika ntawe umukozeho. Azagira imigambi ituma abashishwa byose n'uburyarya, kandi azarimbura benshi biraye. Ndagira mbabwire ko imikorere y'ubwami bw'ubupapa iratangaje cyane. Niyo mpamvu ujya kureba ukabona nk'amafilime agenda yaduka, abantu baba bazi ko ari ubupapa buba bwabikoze binyuze muri za Illuminati n'imiryango myinshi cyane. Hollywood igasohora ibintu by'imyambarire by'amastile bigenda byaduka, abakristo bakabihomboka inyuma. Iki kintu azarimbura benshi biraye, ibintu by'imisokoreze, ibintu by'imyisigire, ibyo bintu byose abantu babihomboka inyuma, kandi bakavuga ngo ni abantu b'Imana ngo baracyajya gusenga. Ariko ibyo bintu byose ni imigambi y'umwanzi, kuko azarimbura benshi biraye. Rero muri kano kanya nene babwiye ko tuzabanza kuvuga ku cy'abajozuite gatoya. Reka twihute cyane twigire ku cyisho cyacu cy'uyu munsi, kugira ngo ducunguze uburyo umwete, maze turebe ko twasoza. Iki cyisho cy'uyu munsi ntago ari kirekire, uregeranyije n'ibindi byigisho. Kiravuga ngo Ubuholandi na Scandinavia. Iyo turebye ku iparagrafe ya mbere, turaza kureba Ubuholandi bwenda murabyumva ni igihugu cy'Ubuholande. Scandinavia nayo turaza kumenya icyo ari cyo, ariko Scandinavia wenda kugira ngo dutangire turi kubyumva. Ubundi Scandinavia ni nk'agace kari kagizwe n'ibihugu bitatu by'Iburayi byo mu majyaruguru, igihugu cya Suwede, igihugu cya Norvege, ndetse n'igihugu cya Denmark. Ako gace kose kari kagize ibyo bihugu byo mu majyaruguru y'Iburayi, Suwede, Norvege na Denmark. Ako gace kari kagize ibyo bihugu niko bita pays, nibyo byari pays Scandinavia, cyangwa se ibihugu byo muri bya Scandinavia. Rero tugiye kureba hano Ubuholandi na Scandinavia, turebe umurimo w'ubugorozi wakozwe aho hantu n'uburyo byagenze n'icyo byasabye. Batangiye bavuga ngo mu mizo ya mbere, kuri paragrafe ya mbere ku ipaji 172 mu gitabo cy'intambara ikomeye, mu mizo ya mbere ubutegetsi bw'igihugu bwa papa bwateje kwivumbagatanya gukomeye mu Buholandi. Mu myaka 700 imbere y'igihe cya Luteri, abepiskopi babiri bari baroherejwe i Roma, maze bakabasha kumenya imico nyakuri y'umurwa utunganye, aho umurwa wa Roma. Aba ni abapadiri bari baroherejwe i Roma bo mu Buholande, abepiskopi, maze ngo bitegereze ibintu byaberaga i Roma. Babyitegereje byagenze gute? Bari barashyize papa ku karubanda, kugira ngo bagira bati itorero yarigize umwamikazi n'umugeni wayo, yarihaye ubukungu
bukomeye kandi buhoraho bugenewe umuryango waryo. Yaritanzeho inkwano itangirika, ndetse yarihaye ikamba n'inkoni y'ubutware bihoraho. Nyamara ibyo byiza byose, uwo ni Yesu Kristo bavugaga mu episkopi wagize itorero muri ubwo buryo. Ariko baravuga ngo nyamara ibyo byiza byose wabyitambitse imbere, ubyiyerekezaho nk'umujura. Aba bari abepiskopi bo mu Buholandi, kandi aba bepiskopi ngo bavuze aya magambo mbere y'ihaguruka rya Mariti. Bavuze aya magambo hano, bavuze ngo mu mizo ya mbere ubutegetsi bw'igitugu bwa papa bwateje mu myaka 700 imbere y'igihe cya Luteri. Ni hari imbere y'igihe cya Luteri. Aba bepiskopi babiri baraho mu Buholandi, ariko nimwumva amagambo bavuze bavuga ku bupapa. Barabanje bavuga itoro rya Kristo, uburyo Kristo yarihaye ubutware butagereranywa. Ariko barangije, kubera ko ngo bari barakoze urugendo bakagira Roma, bakareba uburyo ubupapa bwitwara n'uburyo papa yitwara n'uburyo yishyize mu cyimbo cy'Imana, baramurebye baravuga bati ububasha bwose itorero Imana yahaye itorero warabufashe ubwikururiraho. mu nyumvira abepiskopi babiri ikintu bavuze ku bupapa, kandi barabiroma. Biratangaje kubona ubu ngubu hari abantu ndetse no mu Badivantiste bamwe ngo batinya kuvuga Antikristo wari we, ngo bavuge yuko ngo ari papa, bakavuga bati ntabwo Antikristo twabona uburyo tumusobanura, mu gihe n'abapadiri b'Iroma ubwabo bivugira ubupapa uburyo buteye, bakabuvuga mu mwuzuro wabo. Abapadiri baravuze ngo ariko nyamara ibyo byiza byose wabyitambitse imbere, ubyerekezaho nk'umujura. Wiyicaje mu ngoro y'Imana, kandi aho kuba umushumba wahindutse nk'ikirura ku ntama. Ushaka ko twizera ko uri umwepiskopi w'ikirenga, nyamara witwara nk'umunyagitugu. Aho kwemera kuba umugaragu w'abagaragu nk'uko wiyita, uharanira kuba umwami w'abami. Ibyo bisuzuguza amabwiriza y'Imana. Mwuka Muziranenge niwe wubaka amatorero yose kugeza ku mpera y'isi. Aba bepiskopi bari bararebye ubujura, ubunyagitugu n'uburyo umwepiskopi w'i Roma, abapapa bitwaraga. Mwumve nk'aya magambo bavuze atangaje. Baravuze ngo wiyicaje mu ngoro y'Imana, kandi aho kuba umushumba wahindutse nk'ikirura ku ntama. Aya magambo yahise akanyibutsa amagambo mugaragu intumwa y'Imana Pawulo yanditse ihanura iby'ubupapa byagombaga kuza. Mbese ntimushobora guhita ko mwibuka mu rwa kabiri rw'Abatesalonike igice cyaho cya 2 amagambo Pawulo nawe yavuze kuri ubu bwami bwa nyuma ubupapa bwagombaga kuza. Rwa kabiri rw'Abatesalonike igice cyaho cya 2. Nzi ko abantu benshi cyane aya masomo iyo bayasoma badahita ko bumva icyo avuga, ariko Pawulo igihe yavugaga hano mu rwa kabiri rw'Abatesalonike igice cyaho cya 2 duhere ku murongo wa 3, yahanuraga iby'ubupapa bwagombaga kuza. Kandi amagambo yavuze afite aho ahuriye n'ayaba bepiskopi babiri. Yaravuze ngo rwa kabiri rw'Abatesalonike igice cyaho cya 2 umurongo wa 3, ntihakagire umuntu uboshye uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi urya munyabugoma atarahishurwa ari we mwana wo kurimbuka. Ni umubisha wishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose cyangwa igisengwa, kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yiyerekane ko ari Imana. None se umwepiskopi we murumva atari ko yavuze ngo kandi aho kuba umushumba wiyicaje mu ngoro y'Imana, kandi aho kuba umushumba wahindutse nk'ikirura ku ntama. Murumva yuko rero ibi bintu nta nubwo ari Pawulo gusa wahanuye iby'ubupapa uburyo bwagombaga kuba bumeze, uburyo bwagombaga kwigira Imana. Nigeze ntangara cyane nsomye amagambo ari mu gitabo cyita Prombota Bibliotheca volume yaho ya 5, ni ku ipaji ya 29 y'icyo gitabo. Ni igitabo cyandikiwe i Roma. Baravuze ngo papa si umuntu buntu, ahubwo papa ni Imana, ndetse ngo abamarayika nuko nabo ngo badakosa, ngo baramutse bakosheje papa ngo yabaciraho iteka. Ngo kubw'ibyo rero ngo papa si umuntu buntu, ahubwo ngo papa ni Imana, ngo papa ni uhagarariye Kristo hano ku isi. Rero aba bepiskopi ntabwo bavuze ubupapa
ibinyoma, nubwo nabo bari abapadiri ariko bari barabonye ibinyoma bikomeye cyane by'ubupapa bikorerwa i Roma. Mu Buholandi rero hari abagabo barazamutse, ariko aba bagabo abepiskopi babiri bari bazamutse mu gihugu cy'Ubuholandi, ngo bari bafite imyizerere, iyo dusomye ku ipaje y'173, imyizerere yabo ngo ni ari imyizerere imeze nk'iy'Abavoduwa. Baravuze ngo bari bafite imico nk'iy'abavugabutumwa b'Abavoduwa, ndetse babamaje ubutumwa bwiza ahantu hose. Inyigisho zabo zakwirakwiye bwangu. Bibiliya yari mu rurimi rw'Abawaridensi, bayisobanuye mu Kidage. Nihuse cyane, muri make aba bagabo imyizerere bari bafite yari imyizerere nk'iyo twabonye y'abantu bita Abawaridense. Abawaridense muribuka yuko ni itsinda ry'abantu Imana yahagurukije igihe umwijima mu by'umwuka wari umaze gukwira ku isi, kuko twabibonye mu gice cya 3 cy'intambara ikomeye, igice kivuga ngo igihe cy'umwijima mu by'umwuka, igihe ubupapa bwari bumaze gukwirakwiza ibinyoma bwabyo, igihe yari amaze kuzamuka inyisho zivuga iby'indurugensi yo kugurisha imbabazi z'ibyaha. Nubwo nababwiye ko n'ubu ngubu Papa Francis ejo bundi yongeye gutangaza indurugensi ya muri 2016, nababwiye ko ubupapa butajya buhinduka, ubupapa bumeze nk'uruvu, ubupapa bushobora kwijijisha bukigaragaza nk'aho ngo buri gusaba imbabazi. Nababwiye ku ipaje, iyo turebye ku ipaje ya 404 mu gitabo cy'intambara ikomeye, baravuze ngo ubwo bupapa abaprotestanti barimo bunamira ni bumwe na bwa bundi bwarenganyije abera bisumba byose, ngo ubupapa ntibujya buhinduka, ngo bumeze nk'uruvu, kwiyerekana imbere y'amahanga busaba imbabazi ni imwe mu iturufu buba bwitwaza kugira ngo bwongere bwigarurire abantu bose. Ni mu cyigisho kivuga ngo intego z'ubupapa ku ipaji ya 103 kugeza ku ipaji ya 104. Niyo mpamvu ibintu byose ubupapa bwakoresheje kugira ngo bukwirakwize umwijima mu kinyejana cya 4 n'ubundi na n'isaha, ntugatungurwe wumvise Papa Francis yongeye kubisubiramo nk'ibintu by'indurugensi. Ndagira mbabwire yuko Papa Francis mu 2016 yatanze umwaka w'imbabazi, kandi muri uwo mwaka w'imbabazi yaranditse ngo hazabamo no gutanga indurugensiya. Rero ubupapa ntibwigeze buhinduka. Biratangaje kubona abantu batanga amafaranga ngo bari kugura ngo imbabazi z'ibyaha, kandi mu byakozwe ni mu gice cya 4 ku murongo wa 12 haranditse ngo kuko nta rindi zina twahawe ryo gukirizwamo mu isi no mu ijuru keretse irya Yesu Kristo wenyine gusa. Nta wundi agakiza kabonerwamo keretse Yesu Kristo wenyine gusa. Rero abantu barayobejwe cyane, niyo mpamvu Imana itanga umuburo mu byasho 18 ngo ubwoko bw'Imana nibusohoke muri Babuloni, nibuve mu binyoma bya Kiliziya Gatolika, nibuve mu binyoma by'amadini ya giprotestanti yayobejwe cyane asenga ku munsi w'icyumweru w'igihimbano. Imana irahamagarira abantu bose bumva bashaka kujya mu ijuru kugira ngo batandukane n'ubuyobe bwa Babuloni. Aba bagabo rero ngo bari barakurikiye inyigisho z'Abavoduwa, Abawaridensi. Abawaridensi ni itsinda ryahagurutse muri icyo gihe cy'umwijima ubupapa bwari buteje ku isi, maze bamurika ukuri kw'ijambo ry'Imana, bavuga yuko agakiza kabonerwa gusa muri Yesu Kristo, maze bongera gushimangira amategeko 10 y'Imana. Aba bepiskopi babiri rero bazamutse mu Buholandi ngo bari bafite imyizerere y'Abawaridensi cyangwa se y'Abavoduwa. Dukomeje hepfo gatoya, ndagira ngo mbabwire ikintu gikomeye cyane. Iyo turebye hano ku iparagrafe ya 3 tubona uburyo ubutumwa bwakomeje gukwirakwira. Inyisho za Martin Luther zakomeje kugenda zikwirakwira, maze no mu kweza zikwirakwira ntago byaje gusoza gusa ari abepiskopi bafite umucyo ku nyisho za Martin Luther, ahubwo ngo byaje no kugenda bigera no ku mugabo bita Menno Simon. Uyu Menno Simon nawe ngo yaje gukora ubugorozi mu buryo budasanzwe, kandi nawe yahagurutse mu gihugu cy'Ubuholandi. Niki cyagurukije uyu mugabo? Uyu mugabo ngo yari umukatolika w'imbere cyane, ariko noneho igihe ngo yitegerezaga uburyo ngamagambo yavugwaga, yagaragazaga yuko ngo igihe bari kurya Ukarisitiya ndetse na divayi ngo baba bameze nk'aho ngo Ukarisitiya ngo aba ari umubiri wa Kristo neza nyirizina, kandi ngo divayi ngo kaba ari amaraso neza nyirizina ya Kristo. Ngo
uyu Meno Simoni waje kuba umugorozi, ngo ibyo bintu ngo byaje kumuteza urujijo, abyibazaho cyane, maze ngo igihe yabyibazagaho ngo yatekereje ko ngo ari Satani wamugendereye, ngo akaba ari ibitekerezo bya Satani ari kumuzanamo. Ibyo bintu ngo agerageza kubyibuza, ariko noneho ngo igihe yabyibuzaga ngo yumvise ngo umutima we udatuje, yajya gucecekesha ayo majwi, akumva ayo majwi n'ubundi arongera kumuvukamo. Igihe ibyo bintu byakomeza kumuvukamo, ni iki cyaje gukurikiraho? Baravuze ngo hashize igihe gito mu mudugudu wari hafi ye yaje kwibonera umuntu witwaga bakoresheje kumuca, azize ko yabatijwe bundi bushya. Ibyo byateye Meno Simoni kwiga Bibiliya ngo arebe ibyerekeye umubatizo w'abana bato. Ntiyashoboye kubona igihamya kibishyigikira kiri mu byanditswe, ahubwo yasanze ko abantu bose kwihana no kwizera ari byo byangombwa bisabwa kugira ngo umuntu abatizwe. Ndajya mbabwira yuko iki ni ikindi kinyoma cy'itoro Kiliziya Gatolika ry'i Roma abantu benshi cyane bayobotse, aho bafata abana b'impinja. Ijambo ry'Imana rivuga ngo uwizera akabatizwa azakizwa. Ndajya mbabwira yuko ijambo ry'Imana rivuga ko umuntu akwiriye kubatizwa amaze kwizera, amaze kumenya icyo Kristo yamukoreye. Ariko biratangaje ko mu mwana mutoya cyane avuka, itoro Kiliziya Gatolika ry'i Roma kubera ubuyobe bwagiye bushyirwaho n'abapapa batandukanye, na n'isaha abantu bakaba babatizwa ari abana b'impinja. Rero uyu Simo yabonaga baciye umuntu wabatijwe bundi bushya, ngo yize Bibiliya kugira ko amenye niba ibyo bintu papa bukora ari ukuri, maze asanga yuko Bibiliya ihamya yuko umuntu akwiriye kubatizwa ari uko yizeye. Igihe yamaze kubona ibyo bintu, Meno yavuye mu itoro ry'i Roma, maze yegurira imibereho ye umurimo wo kwigisha ukuri yari yarakiriye. Yakomeje kwigisha ukuri k'ubutumwa bwiza. Reka twumve ku ipaji ya 74 uburyo yakomeje umurimo. Meno yamaze imyaka 25 akora ingendo ari kumwe n'umugore we n'abana babo, akihanganira imirimo iruhije no kwigomwa, ndetse akenshi yabaga ari mu kaga gashobora guhitana ubuzima bwe. Yambukiranyije Ubuholandi n'amajyaruguru y'Ubudage, akibanda gukorera mu matsinda y'abantu bicishije bugufi, ariko abasha kuhamamara. Ubu turimo turumva uburyo ubugorozi bwateye imbere mu gihugu cy'Ubuholandi. Bwatangiye buvugwa n'abepiskopi, ariko bisoza bigeze kuri uyu mugabo bita Meno. Uyu mugabo wakanguwe n'ikintu cyitwa inyigisho ivuga yuko mu by'ukuri mu gihe abantu bari kurya Ukarisitiya bari umubiri neza wa Kristo, maze divayi ikaba amaraso nyirizina ya Kristo. Ariko ibyo bintu biza no kumugeza ku wundi mucyo mushya, aho yaje kuvumbura yuko kubatiza abana b'impinja ari ikinyoma gishaje cyane cy'itoro Kiliziya Gatolika ry'i Roma. Maze amaze kubona ko bidahuje n'ijambo ry'Imana, ahaguruka kwigisha uko kuri, atangira kugorora ibinyoma by'itoro Kiliziya Gatolika ry'i Roma. Uyu mugabo tubona yuko yagiye mu murimo n'umuryango we, ariko ndajya mbabwire yuko nubwo bwose mu Buholande ubugorozi bwari butangiye gutera imbere, ndajya mbabwire yuko bahise ko basakirana n'ingorane zikomeye cyane, kubera yuko bahise ko bahura n'ababarwanya benshi cyane. Muri icyo gihe ubugorozi bwari butangiye gutera imbere mu gihugu cy'Ubuholande, niho umwami bita Charles wa gatanu, Karoli wa gatanu, yahise kahaguruka cyane. Uyu mwami muzi yuko yari yararwanyije ubugorozi mu Budage mu gihe cy'ibikomangoma, ubuhakanyi bw'ibikomangoma igihe bwabagaho. Muzi ko hari umwami wari ari wita Charles wa gatanu. Charles wa gatanu yari yararwanyije ibikomangoma, ariko kubera ko ibikomangoma ngo byari bifite imbaraga, byari byaramunaniye, ubugorozi burushaho kujya mbere mu gihugu cy'Ubudage, abura icyo yabikoraho. Ariko ahangaha mu Buholande ngo yongeye kwihuza n'undi mugabo bita Filipo wa kabiri, umwami Filipo wa kabiri, ndetse na Charles wa gatanu, bahagurukira kurwanya ubugorozi mu Buholande mu buryo budasanzwe. Nimwumve ibintu bakoze. Ku iparagarafu ya 3 ku ipaji ya 74 baravuze ngo nta handi hantu inyigisho z'ubugorozi zakiriwe neza kuruta mu Buholande. Mu bihugu bike cyane niho abayoboke babo bahuye n'itotezwa rikomeye cyane. Umwami Karoli wa gatanu yari yarabuzanije ubugorozi mu Budage, kandi yumvaga agomba gutwika abantu bose babuyobotse. Ariko ibikomangoma birahaguruka bibera inkomyi iryo terabwoba yategekeshaga.
muzi yuko uyu mwami yari afashe gahunda yo kwica abagorozi bose mu Budage, ariko Imana ikorera mu bikomangoma bivutsa bikoma mu nkokora umugambi wa Sharire. muzi yuko Isipire, ziriya nama twabonye z'Isipire, uburyo ibikomangoma byakomye mu nkokora umugambi w'uno mwami Sharire wa gatanu, maze bisoza ubugorozi bugomeje kujya mbere. uyu mwami rero yaje guhagurukira ubugorozi hano mu Buholande. ubugorozi bwagendaga bukwira nk'uruhira rw'umuriro, nk'uko umuriro ugenda ucengera mu byatsi byumye, niko bwagendaga bwigarura Uburayi bwose, ariko na Satani nawe yarahagurukaga akaburwanya. uyu mwami yahise ko aza kurwanya ubugorozi mu Buholande, nicyo kintu hano bari kuvuga. Reka twese dusome twumve. baravuze ngo ingoma ye yari ifite ububasha bukomeye mu Buholande, bityo atanga amategeko yakurikiranyije yo gutoteza abagorozi, gusoma Bibiliya, gutega amatwi abayisoma cyangwa kubwiriza ibyayo, ndetse no kuvuga ibiyerekeye byari ukwihamagarira igihano cyo kwicwa utwitswe. gusengera Imana mu rwiherero, kudapfukamira ibishushanyo cyangwa kuririmba zaburi nabyo byahanishwaga urupfu. ndetse n'abantu barahiraga bakatura ko baretse ubuyobe bwabo, nabo bakirwagaho iteka ryo kwicishwa inkota iyo babaga ari abagabo, naho baba ari abagore bagahambwa bakiri bazima. abantu ibihumbi byinshi bashiriye ku icumu mu gihe cy'ingoma ya Sharire n'iya Filipo wa kabiri. uyu mwami yakoze itoteza rikomeye cyane. abadamu bo ngo bahambwaga ari bazima, abagabo bagatwikwa. ndagira mbabwire yuko nshuti bavandimwe, iyo ijambo ry'Imana ritubwiye ngo ibihe tugiye kwinjiramo ni ibihe ngo bitigeze bibaho mu mateka y'isi, Imana ibiri gushaka kutubwira ko dukeneye natwe umwiteguro utandukanye n'uw'abantu bose babaye mu mateka y'isi. nyamara biratangaje urebye ukuntu dufite ubunenganenzi no kutagira icyo twitaho, maze kandi ngo tukavuga ko twiteguye guhangana n'imbaraga ikomeye cyane. ariko reka mbabwire, ubu ndagira mbabwire yuko dukwiriye kugera, niba twitegura kujya mu ijuru, nimureke tumaramaze gushaka Imana kandi twitandukanye n'ikintu cyose gishobora kutwanduza. icyo kintu cyose tugitera umugongo tudafite kuzuyaza no gukina n'ubugingo bwacu. ndagira ngo mbasabe tuba abantu b'abanyabyemezo cyane, banga icyaha kandi badashobora kugihereza urwaho, bashobora guhagararira ukuri n'iyo abategeka baba bahagaze iruhande. nimureke tuba abantu bahagarariye Imana tudafite kujenjeka. nimureke niba tuzi neza tukaba dusoma ko mu bihe biri imbere ndetse n'ababyeyi bagiye kugambanira abana babo, abagabo bakagambanira abagore babo, abagore bakagambanira abagabo babo. ndagira mbabwire ko iki atari igihe cyo kujenjeka. ubu ni igihe cyo gufata ijambo ry'Imana tukaryizirikaho, tudafite ahandi hantu na hamwe twishingikirije uretse ku mbaraga z'ijambo ry'Imana. Imana idufashe cyane kugira umwiteguro no kureka ibintu by'ubunenganenzi. ubu igihe turimo si igihe cyo kunenganenga no gufata ibintu mu buryo bworoshye no gukomeza kugira imikino abantu bamenyereye kubamo. ni igihe cyo kuba mu bukristo abantu bazi ko ubukristo umuntu agiye kubuhamisha kubena amaraso, umuntu agiye kubuhamisha kujya muri gereza, umuntu agiye kubuhamisha kubura akazi, kandi umuntu agiye kubuhamisha kubaho imibereho ikomeye cyane. kandi ibyo bintu byose umwami wacu Yesu Kristo yarabiduhishuriye neza, nk'iyo turebye muri Yohana igice cyawo cya 16. ndagira ngo mbasomere ayo magambo mumenye yuko ibi bintu tuba dukwiriye kubyitegura, kandi ibintu bimeze nk'imiteto abantu bakabireka, ahubwo tukajya ku mavi tugasenga cyane, kubera ko ibihe tugiye kujyamo ndagira mbabwire ko ari ibihe bitazabyoroheye abantu bazaba baramenyereye ibintu by'ubuzima bworoshye. ibi bihe ntabwo bazabitambukamo. baravuze ngo icyo mbabwiye, igice cya 13 ku murongo wa mbere Yohana, icyo mbabwiriye ibyo ni ukugira ngo hatagira ikibagusha. bazabaca mu masinagogi, kandi igihe kigiye kuza uzabica wese azibwira ko akoreye Imana umurimo, kandi ibyo bazabikorera batyo kuko batamenye Data nanjye ntibamenye. ariko ibyo mbibabwiriye kugira ngo igihe cyabyo nikigera muzibuke ko ari njye wabibabwiye. ubu ngubu dukwiriye kumenya yuko ibi bintu byose bituri imbere kandi biradutegereje cyane kuruta uko twabitekereza.
ubu iki si igihe cy'uko umuntu wese wayobotse Yesu Kristo akwiriye kugira ibintu by'imiteto mu mutwe, ahubwo iki ni igihe cyo kuba ku mavi cyane, kandi tukaba twiteguye yuko ubuhanuzi bugiye gusohora. Kristo yavuze ngo umugaragu ntaruta shebuja, Yohana 15 umurongo wa 20. Umugaragu ntaruta shebuja, niba bandenganije namwe nuko bizagenda bazabarenganya. Yaravuze ngo mwibuke ijambo nababwiye nti umugaragu ntaruta shebuja, niba bandenganyije namwe bazabarenganya. Niba bitondeye ijambo ryanjye n'iryanyu naryo bazaryitondera, ariko ibyo byose bazabagirira babahora izina ryanjye, kuko batazi uwantumye uwo ari wo. Reka mbabwire yuko ubu ngubu muri kubona yuko ubukristo burimo buragambanirwa. Dukwiriye kuba abantu bambaye intwaro zose z'Imana, kandi abantu biteguye guhangana n'umwanzi mu buryo budasubirwaho. Rero nagira mbabwire yuko ahantu uyu mwami Sharire wa gatanu ndetse na Filipo wa kabiri bakoze impfu zikomeye cyane bazigirira abagorozi. Ariko nimutekereze neza, nimwibaze namwe gufatwa bakagutwika, nimwibaze kubona umugore ufite abana bamufashe bakamushyira mu mva bakamuhamba ari muzima akabyemera. Mwaretse tukareka ibintu by'imikino tugashaka Imana tukayisaba imbaraga ikatwongerera kwizera nk'uko aba bantu. Bakomeje bavuga ngo umunsi umwe abagize umuryango umwe bose bazanywe imbere y'abacamanza, maze babarega ko utajya mu misa ahubwo usengera mu rugo. Uwo muryango utajya mu misa ahubwo usengera mu rugo. Ubwo umwana muto muri bo yabazwaga ibyo bakorera mu rwiherero, uwo mwana w'umuhungu yarasubije ati turapfukama maze tugasenga Imana ngo imurikire intekerezo zacu kandi tubabarire ibyaha byacu, tusengera umwami wacu kugira ngo ubwami bwe bugire amahoro n'uburumbuke kandi imuhe n'ubuzima bwiza. Dusabira abacamanza bacu ngo Imana ibarinde. Iryo jambo ryakoze ku mitima ya bamwe mu bacamanza, nyamara ntibyabujije ko se w'uwo mwana n'umwe mu bahungu be bacirwa urubanza rwo gutwikwa. Kino kiratangaje cyane. Reka mwumve mbabwire ubundi bugome cyane babakoreraga. Bakomeje bavuga ku iparagrafe ya nyuma ku ipaji 174 baravuga ngo uburakari bukaze. Reka mbabwire aya magambo ndabingize cyane ngo tuyumve, ariko dusaba Imana itwumvisha uburemere bw'ibintu tugiye guhura nabwo. Reka mbabwire, nzi yuko ubupapa bufatanyije n'abami bo mu isi, Satani agiye kubakoreramo kugeza ubwo imbaraga eshatu: ikiyoka kivuga ubutegetsi bwo mu isi, inyamaswa ubupapa, umuhanuzi w'ubunyoma. Nzi yuko Satani azabakoreramo bari gutegura ubugome bukomeye cyane. Nzi yuko ibintu bari gutegura ari ibintu bizatuma abantu bihakana ibintu, bamwe bavuga bamwe babwiriza, bapfa kuba gusa amazina yabo atanditswe mu gitabo cy'ubugingo bazahita ko bayiramye. Niyo mpamvu mbabwira ngo nimureke isano yose idashingiye ku Mana icike, hasigara isano gusa ishingiye ku bumwe na Yesu Kristo. Icyo nicyo kintu cyonyine, kubera ko nababwiye ngo ubu tugiye kwinjira mu gihe aho umubyeyi agiye kwihakana umwana we, ubu tugiye kwinjira mu gihe aho umwana agiye kwihakana umubyeyi we, ubu tugiye kwinjira mu gihe aho umugabo agiye kwihakana umugore we kandi barabyaranye. Tugiye kwinjira mu gihe aho umugore agiye kwihakana umugabo we kandi bafitanye abana. Iki kintu reka nze mbabwire, ndagira mbabwire yuko ijambo ry'Imana hari ibintu hari ryaravuze abantu bajya bakinisha, ariko niba utari kwihana icyaha n'igisa nacyo, niba utari gukura icyaha mu bugingo bwawe, ijambo ry'Imana rirambwira ngo izina ryawe rigiye guhanagurwa mu gitabo cy'ubugingo, cyane ko turi mu gihe cy'urubanza. Izina ry'umuntu ryose ubu rishobora kugerwaho kandi bikurwa mu gitabo cy'ubugingo. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo nushaka uzabe warigeze uba n'umudive wararutse n'isabato. Uburyo uzabivamo ntago ntubimbaza, ariko uzabivamo wihuse cyane, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo ibyashuke 13 ku murongo wa 8 haravuga ngo abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Uwo nguwo wese abyitegure, niba atari kwihana icyaha cyose kugira ngo izina rye ririndwe mu gitabo cy'ubugingo, vuba cyane bidatinze nko kwitsamura agiye kwisanga yaramije inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Ibi mbikubwiye nonaha wowe gusa ukora umurimo wo kwitegura
niba udashaka kuyiramya, ariko nabwo niba unabishidikanya, ijambo ry'Imana ryo rirahamije ngo uzayiramya. Reka mbabwire ibyiza impfu ziratangaje. Uburakari bukaze bw'abatotezaga bwanganaga n'ukwizera ko bahorwaga ukwizera kwabo. Amen. Kiri Imana iri gushaka, Imana irifuza ko ituzamurika tugeza ku rugero rw'uko imbaraga zirenganya ziba zingana n'imbaraga zo kwizera, cyangwa se imbaraga zo kwizera kwacu zikaba ziruta imbaraga z'abaturenganya. Baravuze ngo si abagabo gusa, ahubwo abagore n'abakobwa nabo berekanaga ubutwari budasubira inyuma. Abagore bahagararaga iruhande rw'inkingi ihambiriyeho abagabo babo, kandi igihe umugabo yabaga ari gushya yihanganira umuriro, umugore we yamwongoreraga amagambo no kumuhumuriza cyangwa akamuririmbira zaburi yo kumukomeza. Mbega ibintu bikomeye cyane. Mbese mu by'ukuri muri iyi minsi, reka ngweze nsome, reka mbaze so, abakobwa b'inkumi baryamaga mu mva bagiye guhambwamo ari bazima nk'abari kwinjira mu cyumba basanzwe bararamo, cyangwa bakajyanwa ku mambo no gutwikwa bambaye imyambaro yabo myiza cyane nk'abagiye mu birori by'ubukwe bwabo. Mbese abakobwa muri iki gihe bashobora guhagarara muri uyu mwanya bari hehe? Mbese mu by'ukuri abagabo bashobora guhagarara muri uyu mwanya bari hehe, bakemera gutwikirwa ku mambo, bagatwikwa banezerewe kandi bari kuririmba? Mbese abagore bashobora kujya imbere y'abagabo babo bari gutwikwa bakabaririmbira zaburi zo mu gitabo? Ni abahe? Bari hehe muri iyi minsi yacu ya nyuma? Mbese abagabo bashobora kuba basenga Imana bahuje n'abagore babo umutima muri iyi minsi bari he? Kusanga dufite imiryango myinshi muri iyi minsi, ugasanga abantu bavuga ngo ni abadivantiste, ngo bizera Imana, ngo ni abizera, nyamara ugasanga abo bantu bose ntibirunduriye mu ijambo ry'Imana. Maze kandi wababwira yuko mu gihe gito cyane inzira kuri bo zigiye kubyara amahari. Ibyo bintu ntibabyemere, wenda bashingiye ku buryo bumva bakundanye, ku rukundo bafitanye, uburyo bashingiye bakundanye. Ariko inshuti yanjye, ndagira ngo ubwire yuko ikintu cyose cyaba kibahuje, niba atari ijambo ry'Imana ribahuje, no kuba mwese umurangamiye ku bintu bigiye kuba vuba cyane bidatinze, imiryango igiye gusandara. Mugiye kubona uburyo abantu bamwe bagiye kwemera Imana, kandi mugiye kubona uburyo abandi bantu bagiye guhakana Imana cyane. Abantu bonyine bagiye gusigara bari kumwe ni abantu bafitanye urukundo rushingiye ku kuba bose bareguriye imitima yabo Imana mu buryo bwimazeyo. Naho ibitari ibyo, ndajya nkubwire ko umugabo azarenganya umugore, umugore azarenganya umugabo, kubera yuko iki kintu impamvu abantu badashobora kucyumva ni uko Mwuka w'Imana kiri ku isi, ariko Mwuka w'Imana nava ku isi. Kugira ngo ubyumve neza ni uko rimwe na rimwe ujya kumva nk'inkuru ukumva ngo umugabo yishe umugore we. Impamvu udashobora kubyumva ni uko Umwuka w'Imana agifite uburyo ki kugukoreraho. Ariko Mwuka w'Imana igihe cyose uzaba umaze kwanga ukuri kw'ijambo ry'Imana igomeza ikumurikira, Umwuka w'Imana ntazahora aruhanya nawe, nakwivumburira. Ndagira ngo ubwire ko utazamenya uburyo ibintu bibaye mu mutima wawe, Satani azawigarurira. Kandi ndagira ngo ubwire yuko igihe dimanche izaba imaze gutangazwa, uzatungurwa no gushobora kubona umugabo ari kurenganya umwana we, umwana ari kurenganya se, cyangwa ari kurenganya nyina. Iki kintu kiratangaje cyane, ntago abantu bashobora kucyumva muri iyi minsi. Ariko niba abantu bagira ngo ibyo bumva ipica yabyo, muzibaza ikintu gituma umugabo washingiwe n'umugore ujya kumva ngo yamukubise agafuni mu mutwe agapfa. Iki kintu muzajye mugitekerezaho cyane, kandi Mwuka w'Imana agisobanuye ku rugero rwimbitse kugira ngo turusheho kuba abantu mu by'ukuri biteguye kugaruka kwa Yesu Kristo. Barakomeje bavuga ngo nk'uko byagenze mu gihe ubupagani bwashakaga kurimbura ubutumwa bwiza, amaraso y'abakristo yari imbuto, itotezwa ryatumye umubare w'abahamya b'ukuri wiyongera. Uko umwaka watashye umwami yarushagaho kurakazwa no kutava ku izima kw'abantu, maze akomeza umurimo we wo kubica urupfu rubi. Ariko bibi by'ubusa, biyobowe na William wakomokaga ahitwa Orange. Amaherezo impinduramatwara yaje kugeza Ubuholandi
amaherezo impinduramatwara yaje kugeza Ubuholandi ku kugira umudendezo wo gusenga Imana. Ndagira mbabwire yuko binyuze muri aba bantu banambye ku Mana, binyuze muri aba bantu bemeye bakicwa, binyuze muri aba bantu bemeye bakajya batwika bari kuririmba, maze bagasabirana, umugore agasabira umugabo, byasoje Imana ikoreye mu mwami uwo bitaga Orange. Ni umugabo wari warakunze kuyobora ibice by'Ubuholandi ndetse na Irlande. Byasoje uyu mugabo akoze uburwanashyaka bukomeye cyane, no arwanirira igihugu ubugorozi mu gihugu cy'Ubuholandi, bisoza yemeje ubugorozi mu gihugu cy'Ubuholandi burasagamba. Ubugorozi bwarasagambye. Imana ishimwe cyane. Nubwo bwose hapfuye abantu benshi, ariko abantu bapfaga zabaga ari imbuto zibibwe z'ubutumwa bwiza. Kandi kuhereza murabona yuko mu gihugu cy'Ubuholandi byasoje ubugorozi bugeze ku nsinzi. Mbese mu bihugu bya Scandinavia nk'uko twabonye umutwe w'ikigisho uvuga, byo byaba byaragenze gute? Iyo tugiye kureba ubundi tubona yuko ubugorozi cyane cyane ubundi ubugorozi cyane cyane ku iparagrafi ya 2 paji 125 baravuze ngo mu misozi y'Piemo, Piemo ubundi ni imisozi yo mu Faransa. Muzakunda kumva abantu bavuga ngo les Vaudois de Piemo. Ubundi abavaudois bavaga mu misozi y'Piemo, inkomoko yabo nyirizina nubwo baje gukwirakwira muri Amerika n'ahandi henshi mu Buraya, ariko abavaudois bavaga mu misozi y'Piemo, hari mu Bufaransa, mu bibaya by'igihugu cy'Ubufaransa. Mu misozi y'Piemo, mu bibaya byo mu Bufaransa no ku nkengero z'Ubuholandi, iterambere ry'ubutumwa bwiza ryatewe n'imivu y'amaraso y'abigishwa babwo. Ubundi aha hantu mu Bufaransa no mu nkengero zo mu gihugu cy'Ubuholandi ko tumaze kubibona, ubugorozi bwahakwirakwiriye, ariko bwahakwirakwiriye binyuze mu kumeneka kw'amaraso y'abitangiye ubutumwa bwiza. Ariko hari ahantu ubugorozi bwakwirakwiriye bitanyuze cyane mu kumena amaraso. Aha hantu ni muri Scandinavia, mu bihugu bya Scandinavia. Nabwiye ko ibihugu bya Scandinavia ari Swede, Norvege ndetse na Denmark. Ako gace kose niko bita ibihugu bya Scandinavia. None hano baravuze ngo ariko mu bihugu by'amajyaruguru ho ubutumwa bwiza bwahingiye nta nkomyi. Abanyeshuri bigaga i Wittenberg bari baragarutse mu gihugu cyabo, bazanye ukwizera kuvuguruwe mu bihugu bya Scandinavia. Icapwa ry'inyandiko za Luteri naryo ryakwirakwije umucyo mwihuse cyane muri bino bihugu bya Scandinavia. Ushobora kwibaza ngo mbese umucyo wageze gute? Umucyo wageze muri Norvege, Swede gute? Wageze muri Norvege gute? Kandi wageze muri Denmark gute? Byagenze gute? Hari abanyeshuri bari bigaga i Wittenberg, aho Martin Luther yigishaga, hamwe yakoze ubugorozi, hamwe yamanitse abami 95. Abanyeshuri bari barumvishe inyigisho za Martin Luther, maze none igihe bari bagarutse iwabo, nk'urugero ngiye guhera hano kuri Denmark, uwo bita bagarutse iwabo mu bihugu bya Scandinavia, bazanye uwo mucyo w'ubugorozi watanzwe na Martin Luther, maze noneho barawukwirakwiza. Mu kuwukwirakwiza tubona yuko muri Denmark nk'igihugu cya mbere kigize Space Scandinavia, tubona yuko muri Denmark uwo mucyo wahise kuhagera. Mu bantu bakiriye uwo mucyo tubonamo uwitwa Toseni ku iparagrafe ya 3 paji 175 baravuze ngo uwitwa Toseni yari umugorozi wo muri Denmark, yari umuhungu wabyawe n'umuturage woroheje. Ubwo yari akiri muto, uwo mwana yagaragayeho kuzaba umuhanga, yagiraga inyota yo kwiga, ariko ibyo ntibyamushobokera bitewe n'imibereho y'ababyeyi be, maze yinjira mu kigo cy'abihaye Imana. Ari muri icyo kigo imibereho ye iboneye nkomeje cyane. Uyu muhungu, reka mbabwire mu ncamake mu magambo akomeza hano, nuko ngo yari umuhanga kugeza ubwo abapadiri baje kubona nk'umuntu wazabingira akamaro, maze bamutegeka kujya kwiga amashuri kugira ngo bazamukoreshe umurimo wo kwamamaza ubupapa. Igihe bamubwiraga kujya kwiga, kandi nawe ngo yari umuntu wari warirunduriye mu by'itoro kiza Gatolika ry'i Roma, bamubwiye igihe bamushakiraga ishuri ngo birinze kumwohereza i Wittenberg. Dore ukuntu bavuze, uwo musore w'umunyeshuri yahawe uburenganzira bwo kwihitiramo ishuri azigamo, ariko ntibamwemerera ko yahitamo i Wittenberg. Abo bihaye Imana bavugaga ko umunyeshuri w'itorero atagomba gushyirwa mu kaga gaterwa n'inyigisho z'uburozi z'ubuhakanyi. Kubera ko i Wittenberg bari bazi ko hakwirakwira inyigisho za Martin Luther, bavuga ko ari inyigisho ngo z'uburozi z'ubuhakanyi, maze ngo banga kumwohereza aho hantu i Wittenberg uyu bita Toseni, maze ngo
bamwohereza i Kolonye, niho yagiye kwiga. Ariko dore ikintu gitangaje, ahagana muri icyo gihe kandi niho yabonye inyigisho za Luteri. Ari i Kolonye ngo byasoje abonye inyigisho za Martin Luther, yazisomanye amatsiko n'ibyishimo, maze yumva yifuje cyane kwiyigishirizwa n'uwo mugorozi. Bidatinze yafashe icyemezo, ndetse nyuma yaho aza kwiyandikisha ngo azige i Wittenberg. Aho hantu bari baramubujije igihe ngo yari ari Kolonye yaragiye kwiga. Uyu bita Toseni ngo byasoje n'ubundi ahuye n'inyandiko za Martin Luther, ndetse biza gusoza afashe n'icyemezo cyo kujya aho i Wittenberg bari baramujije kujya kwiga. Igihe yari amaze kuhagera rero, yaragiye mu by'ukuri asoma inyandiko za Martin Luther, bisoza afashe icyemezo nawe cyo kuba umugorozi, cyo kwigisha ubugorozi bwa Martin Luther. Aza kugaruka iwabo rero i Denmark. Agarutse i Denmark byagenze gute? Agarutse i Denmark yasubiye mu kigo cy'abihaye Imana aho yabaga. Nta muntu we wakekaga ko yayobotse inyigisho za Luther, nawe yirinda kumena ibanga rye, ariko agashishikarira kwerekeza abo babanaga ku kwizera kuboneye no kugira imibereho irushijeho gutungana, ariko atabakomerekeje. Yabumburaga Bibiliya maze agatanga ubusobanuro bwayo nyakuri, maze agasoza ababwiriza Kristo kari we gutungana k'umunyabyaha, kandi akaba ari we byiringiro bye rukumbi by'agakiza. Uburakari bw'umuyobozi we bwabaye bwinshi cyane, kuko yari yaramwiringiye cyane ko azaba umuntu w'intwari urwanirira Roma. Yahise akurwa mu kigo cy'abihaye Imana, yarimo bamujyana mu kindi, kandi bamufungira mu kumba gato aho bamucungiraga bugufi. Ndagira mbabwire ko uyu mugabo bita Toseni wazamukanye ubugorozi, byasoje afungiranywe amera nk'ushyizwe muri gereza, kugeza ubwo bavuze ngo kubera iterabwoba rikomeye ry'abari barindishije Toseni, abenshi mu bihaye Imana bavuze ko bayobotse ubuprotestante. Toseni yari yaramenyesheje bagenzi be ukuri, akoresheje kuvuganira nabo mu myanya yari hagati y'ibyuma by'icyumba yari afungiwemo. Nubwo bwose yari agifunzwe, ariko ngo yakomeje kwigishiriza mu myanya y'amadirishya, kugeza ubwo ngo n'abandi bepiskopi benshi nabo baje kugira gute guhindukirira ubuprotestanti, nabo barihana. Ikintu kiratangaje cyane iyo ndebye uburyo abagorozi bakomeje kugenda bajya mbere. Muri make Toseni nubwo bwose yakomeje gufungirwa ahangaha, ariko tubona yuko n'ubundi yakomeje kwigisha ijambo ry'Imana aho yari afungiwe, kandi benshi bahindukirira inyigisho z'ubugorozi za Martin Luther. Ubu nibwo buryo mu by'ukuri inyigisho ngo zakwirakwiriye mu bihugu bya Scandinave, aricyo gihugu twavugaga hano, igihugu cya Denmark. Muri Denmark ubugorozi bwakwirakwiriyemo muri buno buryo. Maze noneho dushobora kureba no muri Sweden, navuga ko Scandinave harimo Sweden, Norvège na Denmark. Mbese muri Sweden ho byagenze gute? Ubugorozi bwaje gukomeza muri bihugu bya Scandinave, ntabwo bwagarukiye gusa kuri Toseni, ahubwo haje kuboneka n'abandi bagabo n'abandi bahungu babiri. Abahungu babiri nibo tugiye gusorezaho icyisho cyacu tureba ibyabo, n'uwo bita Olafu ndetse n'uwo bita Petri. Uwo bita Olafu na Petri baravuze ngo mu gihugu cya Suwede naho abasore bari baranyoye ku isoko y'i Wittenberg. Barishimwe cyane. Ndabiginga cyane ngo isoko y'i Wittenberg abantu bo muri iyi minsi, abasore, abakobwa, abagabo, abagore, ndeka tuyinyweho nk'uko abasore ngo bari baranyweye ku isoko y'i Wittenberg, bari barize ubugorozi bwa Martin Luther, kandi ubwo bugorozi bukora mu mitsi yabo no mu maraso yabo. Bari barabaye ibiharamagara kubwo kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Baravuze ngo bashyiriye amazi y'ubugingo abo mu gihugu cy'iwabo. Babiri mu bayobozi b'ubugorozi mu gihugu cya Suwede bitwaga Olafu na Laurentius Petri, bari abahungu b'umucuzi witwaga Olebro, bari barigishijwe na Luther na Melanchthon, kandi bari bafite umwete wo kubwiriza ukuri bari barigishijwe. Aba bagabo, aba basore bari baranyweye ku isoko y'i Wittenberg bigishwa na Martin Luther na Melanchthon, maze igihe bari baje muri Suwede biyemeje gukora ubugorozi kuri ubwo butumwa. Bakoje ngo nk'uko Luther yakoraga, Olafu yakanguraga abantu kubw'ishyaka rye.
reka nihute cyane mbabwire iby'abasore babiri kugira ngo ducunguze uburyo umwete kugira ngo dukoreshe igihe neza. Aba basore baje kuweza kubwiriza kugeza ubwo noneho ubutumwa bwabo bwaje guhungabanya muri Suwede. Bumaze kuhahungabanya, murabona muri no paragrafe ikurikira, paragrafe ibanziriza ya nyuma n'iya nyuma muri ku ipaji ya 26, maze ubutumwa maze gukangaranya ngo byasoje umwami mu gihugu cya Suwede mu by'ukuri yifuje guteranya imbaga y'abantu kugira ngo mu by'ukuri habeho ikiganiro mpaka hagati y'abo basore ndetse n'abari bahagarariye inyigisho z'ubupapa. Maze ngo igihe abo basore basomaga igihe ngo abasore basomaga ijambo ry'Imana muri ibyo biganiro mpaka byasoje ngo bishingikirije ku byanditswe byera gusa, bisoza mu by'ukuri bacecekeshe kandi abari bahagarariye ubupapa babuze ikintu bavuga, ndetse no kugeza ubwo ngo n'umwami nawe byasoje wo muri Suwede ahindukiriye ubugorozi bwa giprotestanti yemera ubutumwa bw'abo basore. Babivuze ku ipaje y'176, paragrafe yawo ya nyuma baravuze ngo umwami yemeza kuvuga, baravuze ngo igihugu cyari kigabanyijwe amatsinda atandukanye ahanganye kandi amakimbirane yayo atarahwemaga yongeraga ubukene bukabije mu bantu bose. Umwami yemeza kugarura leta n'itorero, maze yakira neza abo bafasha bari bafite ubushobozi mu rugamba rwo kurwanya Roma. Ubwo Olaf Petri yari ari imbere y'umwami n'abantu bakomeye bo mu gihugu cya Suwede mu buryo bwa gihanga, yashyigikiye amahame kwizera kuvuguruye gushingiyeho ahanganye n'abahanga bakomeye ba Roma. Yavuze ko inyigisho z'abapadiri zigomba kwemerwa gusa igihe cyose zihuje n'ibyanditswe byera. Uwo ni umwami wari umaze gushyigikira abo basore babiri, kandi ko amahame shingiro yo kwizera yanditswe muri Bibiliya mu buryo bwumvikana kandi bworoshye ku buryo abantu bose bashobora kuyasobanukirwa. Kristo yaravuze ati uwo ni umwami, byasoje nawe neza ahamije ko ubwo butumwa bw'abo basore ari ubutumwa bw'ukuri. Baravuze ku iparagrafe ya 2 ku ipaje 177 baravuga ngo nubwo izo mpaka zabereye ahantu hagaragara ko ari hato, zitwereka imiterere y'abantu bari bagize ingabo z'abagorozi. Ntabwo bari abantu batize babiba amacakubiri kandi bajya impaka basakuza. Ibi ni impamvu bari abantu bize ijambo ry'Imana kandi bari bazi neza uburyo bwo gukoresha intwaro ya Bibiliya yabahaga. Urebye ku rwego rw'ubuhanga, nibo bari mu myanya wa mbere mu gihe cyabo. Iyo twitegereje ahantu harangwaga ubwenge bukomeye nka Wittenberg na Zurich, ndetse n'amazina y'abantu b'ibyamamare nka Luther, Melanchthon, Zwingli, Oecolampadius, tubwirwa ko bari abayobozi b'ubugorozi, kandi ubusanzwe tubazi ko imbaraga zitangaje n'ubuhanga buhanitse. Ndagira mbabwire yuko nshuti bavandimwe, mu gihe tugiye gusoza hari ikintu kimwe ngira ngo mbabwire. Murabona ko aba basore bahagarariye Imana kugeza ubwo ngo batumiye mu nama y'abategetsi kugira ngo bajye kujya impaka kuri ubwo butumwa bigishaga, ariko ngo bari bazi gusobanura ijambo ry'Imana neza, bari bazi imirongo yo mu byanditswe byera, bari barayifashe mu mutwe kandi bazi kuyisobanura mu buryo bukwiriye, kugeza ubwo ijambo ryabo ngo ritigeze rivuguruzwa. Mbese muri make amagambo Yesu Kristo yigeze avuga muri Matayo, amagambo Yesu Kristo yigeze avuga muri Luka, reka turebe muri Luka igice cyaho cya 21, Luka igice cya 21 yabasoreyo neza nk'uko Yesu Kristo yayavuze. Luka 20:12 hari amagambo avuga ngo ariko ibyo byose bitaraza bazabafata babarenganye, babajyane mu masinagogi no mu mazu y'imbohe, babashyire abami n'abategeka babahora izina ryanjye. Ibyo bizababeraho kugira ngo mube abahamya. 14 nuko mumaramaze mu mitima yanyu yuko mutazashaka ibyo mwireguza icyo gihe kitaragera, kuko nzabaho ururimi n'ubwenge iby'abanzi banyu bose batazabasha kuvuguruza cyangwa gutsinda, ariko muzagambanirwa n'ababyeyi banyu. Iki nicyo kintu nababwiraga mu kanya, uretse ko uyu murongo ntahise ko mwibuka, ariko muzagambanirwa n'ababyeyi banyu ndetse n'abavandimwe na bene wanyu n'inshuti zanyu, bazicisha bamwe
muri mwe. Ndagira mbabwire ko ibintu bigiye kuzaba. Ubu ntabwo mu by'ukuri umwana utubaha Imana ashobora kuzumva uburyo azica umubyeyi we, ntabwo umubyeyi utubaha Imana ashobora kuzumva uburyo azica umwana we, ntabwo uburyo umugabo ashobora kwiyumvisha uburyo azica umugore we, ntabwo umugore ashobora kuzumvisha uburyo azica umugabo we. Ibi ngibi bimeze nk'uburyo Petero natiyumvishaga uburyo azihakana umwami we. Ariko nimubirindire, niba umuntu wese atari kwiyegurira Imana muri iyi minsi, niba umuryango ubumwe bwabo budahuriye ku kuba bose bubaha ijambo ry'Imana, ndagira mbabwire yuko inzira zigiye kubyara amahari neza neza ku mugaragaro. Ndabararika cyane kugira ngo mwese muhurire ku kubaha Imana. Nzi neza yuko imiburo na nisa iratangwa abantu bakayifata nk'imikino. Nzi neza yuko mu gihe cyo kwanu ibintu byabaye ari byo abantu na nisa niko bimeze. Ubu urabona abantu benshi cyane ukababwira ibintu ukabona ngo bigize abafilozofi n'abantu bazi ngo kugenzura ngo amagambo ngo y'imiburo. Ariko ndagira mbabwire yuko ibi bintu uretse kuba umuntu ashobora gusenga kumva igihe tugezemo bikamutera gushaka Imana, nibitaba ibyo azisanga ari mu buhakanyi bumeze nk'ubw'igihe cyo kwa Nowa. Mu gihe cyo kwa Nowa ngo hari abantu ngo bacurabwenge ngo barize filozofi, ngo nibo bantu ngo bahakanye ubutumwa bwa Nowa bakavuga ati uriya musaza ni umwaka, ibintu ari kuvuga ni ugukabya. Mbese iyo mvura avuga, iyo mvura izaza gute? Kandi Yesu Kristo yaravuze ngo iminsi yo kwa Nowa izaba imeze nk'iminsi yacu. Ikintu kiratangaje cyane. Bavandimwe inshuti zanjye, ndabinginga ngo mushake Imana bigishoboka. Ndabinginga ngo mushake Imana bigishoboka kuko ibonwa. Icyo nababwiraga nuko Imana ngo izibutsa abantu bayo nibagera mu manza ijambo ryayo. Ariko nasomye amagambo avuga ngo Imana ntizigera yibutsa abantu ibyo batigeze biga. Ikintu Imana izibutsa abantu ngo ni ibintu bazaba barize, none ibyo bintu ntibabe bakibifite mu mutwe mu buryo bunyomoye. Ibyo bintu byose abantu bize, Imana ngo nibyo izongera guhita kigarura muri ako kanya. Imana imurikira ibitekerezo byabo maze bavuge nk'abashoboye na Mwuka Wera. Ariko ngo Imana ntizigera yibutsa abantu ibintu batigeze biga. Nasomye amagambo avuga ngo abantu benshi cyane muri iyi minsi ngo batekereza yuko ubutumwa ibyo twizera babizi, ariko ngo igihe ngo bazaba bageze mu nteko, igihe bazaba bageze mu bategetsi bakuru, igihe bazaba bahagaze nk'uko uno Olaf na Petri bari bameze, ngo abantu benshi cyane ngo bazamenya yuko ngo ibyo bizeraga ngo batabizi. Ndagira mbabwire ko hari abantu ushobora guhagarika imbere y'inteko nkuru y'abantu ukababaza iby'ubuhanuzi bavuga ubutumwa bwa marayika batatu, ukabaza ibishushanyo cy'inyamaswa neza ati sobanura igishushanyo cy'inyamaswa, wamwe uvuga wamwe wigisha, ukabazwa iby'inyamaswa, ikimenyetso cy'inyamaswa, ukababaza nk'amasomo ashyigikira isabato. Abo bantu bagahita ko bariye iminwa bakabura icyo bavuga. Kandi nasomye amagambo avuga ngo mu gitabo cyitwa Ministère Evangelique, umurimo w'ibwirizabutumwa, baravuze ngo igihe abantu ngo batazaba bafite mu by'ukuri ingingo zirengera ukwizera kwabo, umwanzi azabasakiza, umwanzi ngo azabatera ubwoba, bumva ubwoba burabatashye, kugeza ubwo ngo bazahita ko batsindwa neza mu buryo buzabatungura nabo batazi. Ndabinginga cyane ngo muri iyi minsi umuntu wese atangire yige impamvu z'ibyo yizera. Umuntu wese atangire arebe ubutumwa twigisha twamagariye kwigisha. Umuntu wese arebe mbese niba twigisha ubutumwa bwa marayika batatu, ko twigisha iby'inyamaswa n'igishushanyo cyayo, ko twigisha ikimenyetso cy'inyamaswa, mbese mu by'ukuri ibyo bintu twaba tubizi? Mbese ibyo bintu dushobora kubisobanura mu buryo abantu babasha kubyumva? Mbese ubutumwa bwa marayika batatu dushobora kububwira abantu neza imbere y'abategetsi tukabisobanura? Mbese twasobanura iby'isabato tuvuga neza tugendeye kuri Bibiliya? Ndabinginga cyane ngo muri iyi minsi agahe gato cyane dusigaje, Imana yavuze yuko ngo ibihe byagomba kwigwa mu myaka myinshi, ngo ibintu byagomba kwigwa mu myaka myinshi, ngo abantu bagomba kubyiga mu mezi make. Reka ya mezi make cyane turimo tugenda tubona Imana igenda itwongerera, mureke tuyakoresha uko bikwiriye. Nshuti bavandimwe, nimureke twe kuba abanenganenzi, nimureke twe kumera nk'abari kwibabarira. Nubwo bwose mu by'ukuri dukwiriye no kwibabarira, ntabwo mvuze ngo twihwanyagure, ariko nimureke mu buryo bwose Imana ishobora kuduhereza tububyaze umusaruro.
nababwiraga ikintu cyitwa kwibikaho ijambo ry'Imana ko bizafasha abantu benshi guhagarara mu minsi igiye kuza, kandi nk'uko tubona umwami yahinduwe n'ubutumwa bwa Olafu na Petri, niko ngo imbere y'abategetsi benshi cyane niduhamya ijambo ry'Imana mu mbaraga ikomeye kandi dusobanura imirongo yose, dusobanuza umurongo undi murongo, ngo abami n'abategeka benshi cyane, ngo abategetsi bo muri leta benshi cyane n'abacamanza mu nkiko bazahinduka nk'uko uyu mwami yahindutse. Reka rero mbasomera amagambo asoza, ni ku iparagrafe ya nyuma. Baravuze ngo umusaruro w'izo mpaka wabaye uko umwami wa Suwede yemeye ukwizera kwa Protestanti. Amen. Kandi nyuma y'igihe gito inteko ishinga amategeko nayo ivuga ko ishyigikiye uko kwizera. Mbese murumva ibintu bitameze nk'ibyo twamwe dusoma ngo bizaba mu minsi ya nyuma ubwo tuzaba duhamagariye kujya mu nkiko, ariko ibyo bizasaba ko tuzaba turi mu mwanya nk'uwa Olafu na Petri, bizasaba ko tuzatuza ibyanditswe byera kugeza ubwo dutsinda imitima y'abazaba bari aho, ku buryo batazabasha kutugisha impaka ngo badutsinde. Olafu Petri yari yasobanukiye isezerano rishya mu rurimi rwo muri Suwede, maze ku bw'icyo cyifuzo cy'umwami abo bavandimwe bombi batangira gusobanura Bibiliya yose. Bityo buba ubwa mbere abaturage bo muri Suwede maze babona ijambo ry'Imana mu rurimi rwabo rwa kavukire. Inama nkuru y'igihugu yategetse ko mu gihugu hose abagabura b'ubutumwa bwiza bakwiriye gusobanura ibyanditswe byera, kandi ko mu mashuri abana bose bagomba kwigishwa gusoma Bibiliya. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nshima yuko Imana nubwo bwose ibyaha bishobora kurwanwa, ariko Imana ntigitsindwa. Imana bizasoza yihesheje icyubahiro. Reka we nkwinginge nshuti muvandimwe twabanye muri kino cyigisho, reka mwuka w'Imana arushaho gukorana n'umutima wawe. Reka mwuka w'Imana arushaho kugutera gushaka Imana muri iki gihe. Reka mwuka w'Imana arushaho kugutera umwete wo kwihana no gutandukana n'ikibi cyose. Reka Satani atsindwe ushobora gutuma wowe wumva ubutumwa ukafata nk'ubutumwa bw'ibihuha cyangwa se bwo gutera ubwoba, ahubwo wumve yuko ari umuburo ijuru rikohereje, kubera yuko iminsi ni mibi. Imana idufashe cyane kugira ngo ibintu tubereze agaciro kandi bidutere gushaka umwiteguro ukwiriye. Nibyo nisabiye njyewe nibyo nisabiye, kuko ndi umunyantege nke kandi nkeneye imbaraga cyane. Nawe nibyo ngusabiye, kuko nzi ko nawe uri umunyantege nke kandi ukeneye imbaraga, kugira ngo duhagarare mu bihe bishishana tugiye kwinjiramo. Imana idufashe cyane. Imana igarura aya mashusho y'akarengane abaguruzi bakoreye mu ntekerezo zacu, maze bidutere kubona umwiteguro udukwiriye kuba dufite. Uwiteka agufashe kandi nanjye amfashe, nibyo ngusabiye nanjye mbyisabira mu izina rya Yesu. Amen. Kadusenga Imana. Turagushimye Mana yacu, izina rye rihabwa icyubahiro. Tugushimiye ko mu byigisho waduteganyirije n'iki ngiki nacyo cyongereyemo. Mana umbe dusoye mu bihe bikomeye cyane umuntu atabona uburyo asobanura, dusoye mu bihe bikomeye cyane ururimi rwacu rudashobora gusobanurira abantu ngo babyumve. Nzi neza yuko ibihe duhagazemo nk'uko Kristo yabivuze ari ibihe bimeze nko mu minsi yo kwa Nowa. Abantu benshi cyane bumva ubutumwa nk'ubu ngubu butambuka bakavuga bati ibyo bintu ni iterabwoba, ibyo bintu ni ibintu byo gushyushya inkuru cyane, ibyo bintu birimo gukabya. Ariko nzi yuko ubutumwa ari ijuru ryabwohereje, kandi nzi yuko riri kurarika abantu ngo bashake umwiteguro bihane bamaramaje. Nzi yuko ubutumwa burimo burarikira imiryango myinshi cyane komatana n'Imana. Nzi yuko ubutumwa buri gusanganya imitima y'abana n'iyabase. Reka ninginga umuntu wese iri rishobora kuzageraho kugira ngo yitandukanye n'ikibi n'igisa nacyo kandi yiyunge n'Imana bicitwa none. Mana ugenderere imitima y'abantu bose bazabasha kumva iki cyigisho, kandi ugenderere imitima y'abantu bose twabanye muri iki cyigisho. Reka muri iri joro rweze kubana n'umuntu wese, reka ugomeze kutugenderera, ugomeze kwagura aya magambo mu mitima yacu. Nibyo tugusabye twizeye kubidora n'abakwizera bose mu izina rya Yesu. Amen.